bakunzi ba Nyiraneza TV uno munsi none ibintu ni special kabisa twabazaniye ikintu kitwa igitanda kimeze neza kimvaburayi kandi ku mafaranga make ndetse n'uburyo gitegurwa niyo tugiye kurebera hamwe dusapoze ko mu papa yitahe yavuye ku kazi rwose araje urabona ko hangaha bakore ku dufresh naho kuri igitanda ukakijyaho kabisa igitanda wamara kukigeraho ariko ugenda utekereza ukuramo inkweto hangaha hanyuma ukabura zamutse gake gake witonze nta stress ubuvuye ukazi unaniwe ibintu bikoraga gake with low pressure ugahita ugera ku gitanda umeze neza cyane nyuma yo kugera ku gitanda rero utangira gutekereza akazi uko byari bimeze ariko ushyira n'ubwenge ku gihe ugenda uruhukamo gake gake kuko ukigiraho ikibwacyo nikaruhura ibintu bitabiba neza cyane kabisa si ibyo gusa kashobora kuvuga ati nubwo mvuye kwazi hari utudokima tumwe na tumwe ntari narangije niyo mpamvu gifite akameza kameze neza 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 handi ushyira akamashini kawe ukaba wakeguka gato ukegamira ukabukora akazi kawe neza cyane niba urangije rero gukoresha imashini ujyane utudufreshi barahita bakwereka ahantu ushobora kuvuga ati ukeneye akantu ko kurya ko kunywa cyangwa se ufite nk'umudamu uryamye muri mukwabuke bagenda bashishikariza kujyama kuri iki gitanda byutsa madamu byeti shushu be fata ako kunywa hari amabanya hano katuri sibyo gusa kandi ushobora no gufata udukima twawe ukatubika aho ngaho mu kabati amafaranga se murabize ibyago ntibiteguza ushobora no guhita ufata udukima dutandukanye ukaba watubika bagenda bakwereka neza cyane sibyo gusa kandi ushobora no kuvuga ati noneho reka mbe nisomera kanovombe negamiyemo gake gake mu ya madamu ari gutegura ifunguro ufata udutunovoze n'ibindi bitabugenda bisomera gake gake murabona kiyo ni meza y'iki gitanda mbega murabona kibintu ni wa neza cyane ibyiza nk'ibi rero nahandi wabikuruseje kuri Nyiraneza TV wowe cyo tugusaba ni ukura subscribe ugakanda like share na comment ubundi ibintu bikaba uryohe neza cyane.